umuntu wacuranye saxophone ni umunya Nigeria yitwa Samuel irindi zina rye ntago riri kuza vuba ariko abantu bajya mu makonsert muri kino gihe hano mu Rwanda baramubona acuranga neza pe afite tone nziza kandi ni umuntu uri hambo naramuhamagaye ngaze kumfasha numva ari nko kugerageza amahirwe atari buze ngiye kubona mbona araje birantungura cyane nawe hari Imana imuha umugisha. Wenda natangira nashima n'Imana yuko turi kubona abantu benshi muri gospel industry mu bantu bandirimbiye mu ndirimbo harimo Dorcas, harimo Sharon, harimo Rachel, harimo Linda, numva ari abo ngabo bane baririmbye hanyuma n'umuhungu umwe bitarisha. Ikintu cya mbere nzi kuri Uwimana Aime ni umuntu w'icyitegererezo ku buryo bukomeye kuri njyewe. Ikintu cya mbere ni icyitegererezo mu bintu byinshi. Icya mbere ni umuntu ukuntu aciye bugufi, ntabwo ushobora kumugeraho ngo ubone akuzanyaho ibintu byo kumva yuko ari umustari cyangwa se iki akwereke ko nta hantu muhuriye. Niyo waba uri hasi utarazamuka mushobora kuvugana, kandi niyo umureba ubona afite n'amavuta y'Imana. Ni indirimbo aririmba zirampembura ku giti cyanjye, indirimbo yose isohotse nayumva nkumva iramfashije. Hanyuma ikindi ni umuhanga mu bintu bijyanye no kuririmba, naratangaye cyane ibintu akora byarandenze. Nibajije se ko twize umuziki wenda imyaka itatu ibintu akora yize umuziki he, numva ngize amatsiko nigeze no kumwaka appointment ye kujya kubonana nawe abura umwanya. Nicyo kibazo nashakaga kumubaza, mubaze akoresha ubuhe buhanga, afata umwanya ungana iki, ko hari ishuri ry'umuziki yaba yaragiyeho, kuko urwego acurangaho piano, uburyo ijwi rye arizamura kongera akarimanura, uburyo aririmba mu mastire atandukanye kandi ukumva hose arafitinga, n'uburyo yandika indirimbo ze, numva ari ibintu bituma mufata nk'icyitegererezo kuri njye. Papi Clever nawe arabizi, tujya tuvugana cyane, ni inshuti yanjye pe, ni umuhanga. Mpamya ko mu myaka iri imbere nawe waribuze kuba ari kuri standard nk'iya Emeo Imana, nakomeza ibi narimara kora ubu ngubu. Nkunda ijwi rye, nkunda ukuntu yandika indirimbo. Iyi ndirimbo narakwiboneye ni indirimbo iri pan kuri njyewe, buri gihe uko nyumvishe yongera kunyibutsa ahahise hanjye. Ikindi mubonaho akomeza umutima wo guca bugufi afite, Imana izamuzamura cyane, kandi kuko bigaragara nawe umuntu ashobora kumwigiraho. Icyo navuga kuko uko agaragara no kumureba gutya atari yaririmba, nabibwiye abantu twari turi kumwe kuri konseri y'ubushize, twari turi kumwe nabibwiye ni uyu mutipe uko agaragara ni nako naririmba, agaragara nk'umuntu yitonze niyo ari kuririmba, ubibonaho binoneho bigatuma bya bintu arimo araririmba byinjira mu mitima y'abantu vuba, kuko bigaragara ko ari kubirikura ku mutima. Rwibasira Vincent ni papa wanjye, hanyuma ikindi ni role model wanjye, niwe muntu mfatiraho urugero rwiza rwo gukorera Imana. Ajya tuganiriza harakana ajya avuga akavuga ngo twajyaga gukorera Imana kera tukiri abasore dutwaye amagare, tukazamuka imisozi tukarenga iyindi tukongera tugataha nimugoroba, kandi akagenda nta byo kuvuga ngo ngiye gukorera amafaranga ya naye, ngiye kuvuga ubutumwa. Ikindi ajya avuga kikanyu bakabo batangiye kuvuga ubutumwa nta mikoro bakoresheje, bavugishaga umunwa ariko bakabwira abantu benshi cyane, ikibuga kikuzura abantu bakababwiriza ubutumwa bagakira indwara abandi bagakira Yesu bagakizwa. Ibyo rero bituma nibaza nkanjye ukiri mutoya n'uruhare rwanjye mu bwami bw'Imana. Niba umuntu ufite imyaka 50 na ayigize yari afite nk'iyo mfite ubu ngubu akorera Imana, akaba yinza agira 50 agikorera Imana, iyo myaka nanjye nzayigeza nkikorera Imana, bigatuma mbisengera nkanashyiramo n'imbaraga kugira ngo byibura nzagere ikirenge muke. Mwarimu wanjye ni umuntu ukomeye kuri njyewe, yitwa Pastor Nsabayezu Aimable. W'icyitegererezo si ukunyigisha kuririmba gusa, nubwo 90% y'ibintu mfite mu kuririmba ariwe mbikesha, kuko yaramfashije ku buryo bugaragara, ariko na 90% y'ibijyanye no gukomera kuri uyu murimo no kuguma muri gospel ndabimukesha, kuko inshuro nyinshi yaranganirije akanyerera akambwira ati Samu
ufite imana ikomeye, imana iraguhagurukije, imana izagukoresha ibikomeye, ariko mesa kamwe, genda ku murongo umwe, ntuzajye ujya mu bindi abandi bari kujyamo ngo umve birakukurura cyane. Kumahana imana iri kukwerekeza, niho kandi imana izagukoresha. Ndamukunda cyane, arabizi, ndamwubaha rwose, kandi imana imuha umugisha hanari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ndamushimiye kubwo amahoro u Rwanda rufite. Ibi byose dukora byo kuririmba, kujya mu nsengero, kuramya Imana, tukararama overnight, tukabyuka tugifite umutekano, n'ukuri turabikesha Imana iri kumukoresha. Navuga ngo ahari nawe Imana imuha umugisha. Icyo muziho kinanye inspira kuri we ni amateka yanyuzemo, urugamba bakoze rwo gukubohora u Rwanda, ahantu bavuye. Byanyeretse yuko nta hantu Imana idashobora gukura umuntu, hana idashobora kumugeza. Iyo bavuze amateka y'ikuntu yabayeho mu buzima bw'ubuhunzi, akabiyonga iyo nyuma akagaruka agafata igihugu akazamukuba, akaba ari perezida w'icyitegererezo muri Afurika ndetse no ku isi, bituma bigaragaza yuko hari ikintu dushobora kwiga cyo kudacika intege no kudateshwa ku ntego y'ikintu turi gushaka, kandi ko tugomba kukigeraho. Inshuro nsenga ku munsi sinamenye umubare, gusa uko nshobojwe nyine muzi ubuzima bw'iki gihe umuntu abakora utakora utu. Ariko iyo turangiye mba ngomba gufata umwanya wanjye nkasenga, cyane cyane ngiye kuryama, mbyutse mu gitondo ntabwo nibagirwa gusenga, nkaragiza Imana umurimo yampamagariye. Aya ntabwo ndarurengana. Okay, narenze u Rwanda, nibuka nari ngiye i Burundi, i Bujumbura, namaze nk'iminsi ine, niho navuga narenze u Rwanda, naho ubundi hapi kabisa. Ahantu hambere numva byavuye ni ukumva indirimbo cyane z'abanya South Africa, nkumva indirimbo z'aba Black Americans, nkumva indirimbo z'ahantu hagiye hatandukanye nkazumva cyane, nkaba nafata nk'umwanya nk'isaha yose nkicara kuri video yabo nkareba concert ikarangira nkongera nkasubiza inyuma, kandi nkareba nkumva, nkagerageza no kwigana igihe ndi kuri stage ndi kuririmba bya bindi numvishe, nkagerageza kongera kubyigana. Aho ati nabonye umuramyi n'uyu aririmba gutya bikora gutya, numva ari aho ngaho byaturutse. Nyuma yo kubona ubutumwa umuvandimwe Ramirez uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ampaye ijambo, namubwira ngo Imana imuha umugisha, kandi indirimbo yaririmbyemo ivuga ngo turi hafi, ndi mu bantu babashije gufashwa n'iyo ndirimbo kuva kuko nyizi nkiri umwana muto cyane niga primaire. Imana imuha umugisha rero. Ku bijyanye n'icyo mwari mumbajije cyo kuba mfite fiance, fiance we nawe mfite, ariko nyine ni ibintu umuntu aba ari guplaninga kuko imyaka nayo iri kugenda iza, ariko tubiteganya mu myaka iri imbere iri kuza. Sam akunda umukobwa mwiza usenga kandi wubaha Imana. Sam akunda umukobwa mwiza ku bigaragarira amaso ndetse no ku mutima. Akunda umukobwa usenga Imana yo mu ijuru kandi uyubaha. Wandamburira ukuboko kwe, ubuzima bwanjye bwari gutura vuba, acecekerwa mu gicucu cy'urupfu, naramubonye aza kuntabara. Ubwo nari ngeze mu gicucu cy'urupfu, amfata ukuboko maze ankurayo. Ubu ni we nirata nk'umutabazi wanjye.
Ndabashimiye mwebwe muzakurikirana iki kiganiro tugiranye n'ibyishimo TV. Imana ibahe umugisha kandi dukomeze gushyigikirana muri uyu murimo w'Imana. Murakoze. Naramubonye asa kunaba.